nkiriweneza amakuru yanyu. Uyu munsi tugiye kuba twarebera hamwe uko ushobora kuba wa playinga YouTube video ariko ikaza iri in background cyangwa se ikaza in background buranya bivuga gutera. Okay. Uko nshobora kuba nakina video ya YouTube ariko ikaza imeze nka audio nkuko nubundi usanzwe ukina video ukina audio kandi ukikomereza n'ibindi ugachatinga ukabrowsinga hamwe n'izindi activities zose ukoresha telefone ukazikora. Ndaguha urugero, iyo dufunguye iyi ngiyi, iyo dufunguye ino YouTube isanzwe ngira ngo murayibona, iyi ngiyi isanzwe bisaba ko yenda reka dufata urugero nk'iyi ngiyi, bisaba ko muri iyo ndimo ndakina singiriye kubivamo kuko ndamutse mvuyeho hano ndeje ubwo nayo yabivuyeho. Dore urugero, yumvaho ubwo nayo irahita ivaho. Then iyo rero nshaka ni ukugira ngo ube wayipureyinga nunayivaho iyo ikomeze yipureyinge cyangwa se uyipureyinge kandi imeze nka audio. Then tudatinze rero reka dutangire, uraza ukajya muri Google Chrome. Google Chrome yawe usanzwe ukoresha, ukaza ukajyamo hano hejuru ukandikamo www.youtube.com. Okay. Bahita bakuzana kuri YouTube n'ubundi, then ukaza ugapreyinga video runaka ushaka kuba wareba ngira ngo ahangaha hahise hafunguka iyi ngiyi, reka yenda bariyo dufata kuko ariyo ifungutse. Akenshi ikunze gufasha abantu bamwe bakunda kureba ibiganiro by'isaha by'igihe kirekire, isaha ibingibire. Ubu buryo rero bwagufasha kuko bwatuma usevinga umuriro wawe. Reka dusikipinga yasevinga umuriro wawe, telefone yawe ntishemo umuriro vuba ngira ngo murumva ko yatangiye. Uhituza ukajya hano kuri ubu budomo butatu buri hejuru hejuru nini, ahangaho umuntu ajya gushakiza kandika ukaza kwemeza ukajya hano wasanditse request desktop site, request desktop site hano hasi urahabona ahangaha, ukaza ukemeza ukaza ahemeza. Iyo uhemeje bahita baguhindurira window. Ni ibintu byoroshye. Then reka turindire ibanze itangire, reka tuyipureyinge. Dore yahagaze ni YouTube n'ubundi ndimo ndapureyinga. Ibi ngibi akenshi bizafasha ba bantu bakunda kureba videwo z'igihe kirekire cyangwa se bakunda kumva ibiganiro by'igihe kirekire. Urugero wenda hari abumva ijambo ry'Imana, harabumva ibiganiro runaka, harabumva amakuru, harabashaka yenda badafite umwanya wo kuba babireba ariko bashaka kubyumva. Then reka tuyipureyinge ushatse wazuminga dukande pureyi banze itangire. Nshatse nanavamo, nshatse nanayivaho, dore nyiveho. Iyo uyivuyeho akenshi hano bagusigira notification yayo, dore ngiyi morning worship with Papy Clever. Then iyo urangije ushobora kwigira no mu bindi yenda ushaka, ushobora kwifungurira WhatsApp yawe, ushobora kuba wayifungura, ushobora kwigira no kuri Instagram n'ibindi byose kandi gakomeza ushobora no kuba wayihagarika, ushobora wenda no gufata pose yayo.
urabona ko nafashe pause reka none ni praying ko nawe ekwa